Ndabasuhuje cyane mwese mukunda mugakurikira ibiganiro bitandukanye bya Hot 250 TV yacu yisewe. Nge nitwa Isabelle Dusengimana. Burya kwipfundika kw'amaraso hari igihe biba ari ingenzi. Nko mu gihe wenda ukomeretse kuko iyo yipfunditse amaraso ntabwo ava cyane cyangwa se ntabwo utakaza amaraso menshi. Gusa nanone hari igihe amaraso iyo yipfunditse mu mubiri mo imbere bishobora kuguteza akaga gakomeye harimo n'urupfu. Indwara rero nka stroke ziterwa n'uko imijyana cyangwa se udutsi duto twatumye dutwara amaraso tuba twipfunditsemo amaraso turiya tubumbe uko dutembera mu maraso biteza akaga gakomeye. Kuba rero wabasha kumenya hakiri kare ibiranga ibimenyetso ko amaraso yipfunditse byagufasha kwivuza, byagufasha kugana kwa muganga hakiri kare cyangwa se ukavuza uwawe hakiri kare. Uyu munsi rero Hot 250 TV mu bijyanye n'ubuzima twaguteguriye ibimenyetso bitanu byo kwipfundika kw'amaraso. Icya mbere ni igihe uzabona imitsi ishushanyije kandi igatukura. Bizakubaho ubone rwose wari usanzwe ufite imitsi imeze neza itishushanyije, ariko none igihe uzabyuka usanga imitsi yishushanyije kandi ya mitsi iratukura. Akenshi iyo niba ujya ureba nko mu mfundiko zawe ukabona imitsi yishushanyije kandi itukura, ndetse ngo wanakoraho ukumva harimo n'agashyuhe kurusha uko hari hasanze wenda hameze cyangwa se kurushaho byegeranye. Byerekana ko amaraso yawe ari guca mu dutsi tuyatwara atarimo gucamo neza uko bikwiye. Ikindi kandi ni n'ikimenyetso cyo kwipfundika kw'amaraso utakagombye kwirengagiza. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni ukubyimba mu kuguru kumwe. Mu gihe ubonye ukuguru kumwe kugenda kubyimba, ni ibimenyetso bishobora kuba wenda byakwereka cyangwa se bikuburira ko amaraso mu kuguru adatembera neza bitewe n'utubumbe tuba twipfunditse mu maraso. Bityo rero n'umwuka mwiza wa oxygene burya ntabwo uba uri kugera mu gace uko bikwiriye. Ibi ni byo rero bitera ububyimbirwe. Nubona rero ukuguru kwawe kwatangiye kubyimba, nyabona uko kwifunga kw'amaraso byaba byagutera n'izindi ndwara zikomeye cyane. Mu gihe ubonye rero yaba ukuboko cyangwa se ukuguru kwabyimbye nta yindi mpamvu uziyabiteye, ni byiza kwihutira kureba muganga. Icya gatatu ni uburibwe mu gituza ndetse no guhumeka bigoranye. Mu gihe turiya tubumbe tw'amaraso twifungiye mu bihaha, bishobora kuguhitana ugapfa. Abantu bakavuga bati umuntu yapfuye bitunguranye. Niba ujya wumva rero ubabara mu gituza nta yindi mpamvu yabiteye, ugasanga biherekejwe no guhumeka insigane cyangwa se guhumeka wumva bigoranye, ntukwiye kuzuyaza na gato cyangwa se ngo bisuzugure, ni ngombwa kwita wihutira kujya kwa muganga, nyabona ubuzima utarabubura. Ikindi noneho ni uburibwe bw'umutwe bukomeye kandi buhoraho. Ku bantu benshi kuribwa umutwe nyine usanga bisanzwe babihorana, ariko no mu gihe wumva bikomeye cyane ku buryo nta kintu na kimwe wabasha gukora umutwe uri kukurya cyane, ni ngombwa kwihutira kujya kwa muganga. Niba ujya kandi ukunda kurwara kenshi umutwe w'uruhande rumwe iyo bita migraine, kwipfundika kw'amaraso bishobora kukubaho cyane kurusha abatagira migraine. Icya kane ni akenshi gukorora, ariko gukorora bidasobanutse. Ni icya gatanu, ni nacyo cya nyuma. Akenshi rero gukorora bijyana n'ibicurane, gufungana amazuru cyangwa se kuribwa mu mihogo. Gusa mu gihe ukorora nta kindi mu byo tubonye kibiherekeje, bishobora wenda kuba ari ikindi kimenyetso kikuburira ko amaraso yawe ashobora kuba agenda yipfundika cyane cyane mu bihaha. Niba ukorora bidasobanutse bitajyana wenda no gufungana mu mazuru cyangwa se kuribwa mu muhogo. Ibindi kandi ni ibimenyetso bishobora kujyana no gukorora harimo guhumeka insigane, umutima uteragura cyane no kumva uzungera. Ntukwiye kuziyaza, ugomba guhita ugana kwa muganga. Ngibyo rero ibimenyetso cyangwa se muri make ibimenyetso by'ingenzi byakwereka ko amaraso ashobora kuba yaripfunditse. Mu gihe ubibonye, ni ngombwa kwihutira kujya kwa muganga kugira ngo urinde ubuzima bwawe, kuko burya iba byiza kwirinda cyangwa se kwivuza hakiri kare ubuzima butaragucika. Ndabashimiye mukomeze munyurwe n'ibindi biganiro Hot 250 TV yabateguriye. Ngenetwa Isabelle Dusengimana. Bye bye.